Babyloni idushaka bawusi ngo ngwiki nakijijwe Babyloni zakurambitseho ibiganza se mwana heza bindambitseho imbobo zita zisekere icyarimwe kumva n'abakobwa b'iki gihe umuntu ntakireba marene wamugira inama wamwigisha uko zubakwa umuntu areba marene waryoshya ifoto mwiza ubuko bw'iki gihe niba baze paruta yambaye amasogisi ku macongo nta sogisi noneho ipantaro mu bukwe zimeze hari ibintu tubona mu bukwe tubaza ati parene twereke ipantaro bigezeyo pastor ye baba we pare ipantaro yarabacanze yarabakaranze kugira no mu nzu y'Imana hagera uko nabaye muraka bahaguruka dusenga n'ejo bundi narahagurutse kimwe mu bikoresho by'icyubahiro byitwa amafaranga ngo umupasiteri uvuze amafaranga ndayavuze mwambaye iniforume mwaguze iki ibi byuma tuvugiraho byaguzwe iki uyu muriro mwasetse bawushyiramo cyangwa ni amafaranga abana bajyanye borodero ziriho iki Imana yaduhe cyangwa ntabwo nigeze niba ariko uko nasaga narumye itabi ryaramennye amaso urana ndimo ndareba neza maze kumera nk'akana k'imyaka 18 none utazampamagara ngeze muri 12 ubutaha ndagenda mbagata ariko nibyanditswe biravuga ngo no mu busaza bwabo bazagenda bagira amakakama y'itoto igikene no kwakira Yesu nigeze nsohoka mu rusengero umuntu akamubira ngo Yesu nashimwe muroko kutaruherutse ntari kumva ko nta kintu cy'abandi njya ubukwe bwo mu cyaro ngo wumve MC uyoboye gahunda avuga ati karibu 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 imyanya y'abavuye i Kigali yateguwe yateganyishwe karibu karibu komera data amashu mushimira kuri Kigali nubwo i Kigali uhaba utarasa ari ukugenda udafite iyo ujya ariko iyo watashye ubukwe mu cyaro karibu karibu imyanya y'abavuye i Kigali yateguwe mu cyaro amaminwa hari uwayaryaga si bayahaga ihene n'utunyana cyangwa bagacukura kobo bakayasukamo mu rutoki bagasukaho itaka ubu se hari uwayamena ujya kuri botike ukavuga ngo ndashaka salisa namba 2 bakaguha igikombe cy'amaminwa kawungi kamanu salisa namba 2 mbona nakajambo kajya ku gikorwa kiri gukorwa n'umuntu kigahinduka icy'abantu babiri kugenda niwongeraho na kugenda kwica niwongeraho na kwicara kuvugana fata gusambana ukuraho na harasigara gusamba ni igihugu kiri gusamba kigahora n'igikombe kiri gusamba bose barasambana ubu abantu baragenda basambikira Yesu ngo ugende nka Babyloni idushaka bawusi ngo ngwiki nakijijwe Babyloni zakurambitseho ibiganza se mwana heza bindambitseho imbobo zita zisekere icyarimwe kumva abantu barahumuye ntibakerekana amenyo kuko isi yarababaje merutse guca Nyabugogo imbobo twabanaga numvira mbwenge umwana Pastor nasigusengeye mwana nitamubaza ngo bimeze gute ahita mbwira ngo umubumbe wabaye danje mwana umubumbe wabaye da abantu bararakaye barahumuye barasiritse kugeraho umuntu mu matani mubwira ngo muhaguruke dusenge Babyloni zandangiye muhumirize dusenge ku cyumweru narahumirije
nandika ibyifuzo niba ntarabyanditse narasibye mbese uko n'abantu barahamuye mu iteraniro muhaguruka tubyine mubyine mwaje mwari mbese akaba n'abantu hari n'uburyo utangamo chess tukakubonamo Babyloni. Chess ntabwo ari kuri abazita n'abakobwa b'iki gihe. Umuntu ntakireba marene wamugira inama wamwigisha uko zubakwa, umuntu areba marene waryoshya ifoto mwiza. Ubuko bw'iki gihe nawe baze parutambaye amasogisi ku macongo nta sogisi noneho ipantaro mu bukwe zimeze. Hari ibintu tubona mu bukwe tubaza ati parene twereke ngipana abantu rero ntacyo bakumari. Hari ugushinzwe ngo narabyaye ntibasura, hari uwagutumye kubyara se. Wipfana igihe, yoboka igihe, yoboka igihe. Nutakiyoboka uravunika wikorera abantu bafasha hasi. Umenye kuri mu gihe uyoboka iki igihe. Iyo amafaranga yageze mu rugo abadamu bahita bamenya uko bita abatware babo mu kibosi. Iyo ataraboneka uba witwa iso, ariko mwafunguriye iso murumva ataje. Hahandi utuye nyine muri ya manege uri guhirimanga inyuma y'inzu ugira ngo ugere mu rugo, ariko mwafunguriye iso murumva ataje. Ariko ryaba ryabonetse usigaye ukora kwibona mufungurire dadi. Kandi nta rimwe hari amazina bagiye batwita ahura n'igihe barimo. Wabaza ngo umuntu witwa nde, ukumva arakubwira ngo nitwa Mbarimo Mbazi, kahita wumva uyu musaza ajya kwita uyu mwana w'umusore cyangwa uyu mugabo Mbarimo Mbazi aho yari atuye hari danje. Hari n'ujya kumva ukumva aravuze ngo nitwa Nyirambegeti, kibaza uyu mubyeyi ajya kwita umukobwa we Nyirambegeti byari byagenze gute. Shobore kuba yari yatiye ikidobo cyangwa injerekani yamenetse bari kuyimwishyuza ari ku gahare ko kwishyura injerekani, akavuga ngo uyu mwana w'umukobwa mbyaye reka mwite Nyirambegeti, wenda nakura azangurira ikidomoro. Sanga rimwe na rimwe hari amazina twitwa, ariko ababyeyi bakaba barayatwise bitewe n'igihe barimo cyangwa aho batuye, ubuzima babayemo. Amazina ya kabiri ni amazina twitwa n'ibyago. Ubishaka utabishaka ibyago birakubatiza. Iyo ukoze agisida ugacika akaguru bakwita ufite ubumuga kajoriti. Iyo upfushije umugabo bakwita umupfakazi, ntawe warihindura. Nushaka ubujya Dubai, nushaka ubucururiza amatawusi, nushaka ubujya mu Bushinwa, turavuga ngo ni wa mupfakazi Yesu yagarutseho. Ntaho wariciki. Iyo wapfushije mbese papa wawe witwa imfubyi, none se ubu ndihungire ndi imfubyi nyine. Naho nari kwepera ni Pasteri wa wundi w'imfubyi ndicikira hese ryaraje nyine. Mazina yo mu cyiciro cya gatatu ni amazina twitwa n'igihe. Igihe kirakwita ubishaka utabishaka, ahubwo icyo usabwa ni ukumenya ko uri mu gihe ukayoboka igihe izina rikwise, kuko iyo ushatse kurihakana birakuvuna. Niba uri umushomeri uri mu gihe cy'ubushomeri, none se tugushyira mu itsinda ry'abakozi kandi uri umushomeri? Gihe kirakwita, ahubwo icyo usabwa ni ukumenya igihe urimo. Izindi gihe kikwise ukaryakira, ugasigara kuri rya jambo rivuga ngo kuko umwami Imana azantabara, nicyo gituma namwara. Iyo ushatse guhangana n'igihe, igihe kirakuvuna. Igihe kirakuvuna, bisaba kuyoboka igihe, kandi nta musada mu gihe urirwariza. Wipfana abantu rero ntacyo bakumari. Hari ugushinzwe ngo narabyaye ntibasura, hari uwagutumye kubyara se. Wipfana igihe, yoboka igihe, yoboka igihe. Nutakiyoboka uravunika wikorera
abantu bafasha hasi umenye kuri mu gihe uyoboka iki igihe. Nigeze njya mu gihe kirambatiza ngenda kiyoboka, banyita muhwere, ndabyemera nitwa muhwere kuko nari narahwere. Buze nawe babwira subwa amazina yo mu gihe, reka da twarara abanyise muhwere kubera inzara. Ubundi inzara murayizi, inzara irakwica wanara bakagira ngo uri kurunguruka, bakajya bavuga uriya muntu ari guhengereza iki. Ntacyo ahengereza, igihe cyamugezeho cyitwa inzara amaso arameneka. Niyo uhagaze uhagarara muri pozisiyo kubera inzara, igifu n'uburu ukabyegeranya, wanagenda ukagenda muri pozisiyo kubera inzara. Igihe ni igihe kirakwica. Nicaraga mu iteraniro ndi umukristo wabatijwe, wegera ameza y'umwami, ariko kubera igihe nari ndimo nakwegera umukristo agacikira ishakoshi. Nakwegera umukristo, umuyobozi yaba ayoboye hano akavuga ati mumenye ubwenge, bana b'Imana baratana satana agashengerera. Ejo bundi hariho batwaye ishakoshi na telefone, ejo bundi ntimuzi ko bayimutwaye. Buri muntu acunge icyo yazanye. Mureke ubuha mugani icyorezo kidushyize muri metero. Kera twicaraga twegeranye. Umuyobozi yavuga gutyo, buri muntu aho yicaye akahita akurira ishakoshi agakebuka akanyitegereza, aho ndi nkacurika umutwe mu maguru nkaturika nkarira. Imana ikambwira ngo igishuri ryanjye neza, igishuri ryanjye neza, igishuri. Najyaga nsohoka ntashye, natahaga amatana atararangira kubera impamvu z'igihe nabaga ndimo no kuntu nabaga nsa. Avuga rero kumwe abakristo basuhuzanya hanze, ngenda sohoka mbere nigendera. Naba maze kumva ijambo ry'Imana, amaturo ntacyo nagiraga cyo gutura uretse umutima ukunze. Imana kubati nanjye urambona, iyo ngira icyo ngira mba ntuye. Igihe nagera ku muryango umudiyakoni masanze akampabera ngo Yesu ashimwe muroko, kutaruherutse se nahari kumva ko nta kintu cy'abandi nahanye, nkagenda ndira kubera igihe. Yoboka igihe, wipfana abantu. Wemera igihe urimo karicyo urimo, ahubwo wikomeze kuwiteka, uvuga ngo kuko umwami Imana azantabara, nicyo gituma namwara nkomera mu maso hanjye hakaba nk'urutare. Uwiteka niwe mungeri wanjye sinzakena. Bundi hari imirongo y'abantu batagangaye, imirongo y'abantu bagize gute, bakubise, bari mu gihe. Ariko haleluya, amazina yo mu cyiciro cya kane ni amazina twitwa n'ibyo dukora. Ibyo dukora bitwita akazi. Niba ukora mu rugo witwa umuyaya, byemere cyangwa umuboyi. Niba uri umufundi, uri umufundi. Niba wubaka, niba ufasha abubaka, witwa umuyede. Kazi ukora kakubati. Umunyonzi yitwa iki? Ko mutansubiza. Umumotari yitwa iki? Utwara imodokari yitwa iki? Ubu nge se nitwa nde? Pastor. Wabigwanyiriza hese. Kazi twitwa nicyo tugira gute, icyo dukora. Ariko haleluya, muri iri teraniro turaza gusenga, tubwire Imana iduhe izina rishya. Gaciro k'izina ndaje byinjiremo. Yesu yavuze ngo agaciro ka mbere k'izina, izina Imana iguhaye rizana icyubahiro. Ariko haleluya, jambo rya kabiri, izina Imana abantu isi yarabacanze, yarabakaranze kugira no mu nzu y'Imana hagera uko nabaye muri aka.
muhaguruka dusenga. N'ejo bundi narahagurutse mwandika ibyifuzo, niba ntarabyanditse narasibye. Utere haleluya. Ubushize nateye 8. muhaguruka dutambira Imana, mubyine mwaje mware. Mbese ko n'abantu barahumuye ariko ntiwabarenganya. Ni impamvu bashyiramo igisirimbo ukajya utaruka ukagaruka hano, ariko iri gutaruka uzi ko ya geti urimo nyir'inzu yateyemo, urazamuka geti ikakubwira ngo jya inyuma y'abandi. Ariko kuri beki yo hari akageze urataruka ukajya uzana hano. Imana yadu aho umunyabutarageze amenye uko haba, ntiyirirwa basanga bahano bahaba gute bitabye. ariko nawe nyumvi, umukecuru uvuka ibutera wavukanye 3, ashatse umusaza uvuka mu gacurabwenge, babyariye umwana mu biryo, muvuga ngo ni hatari.